Aleluya. Aleluya. Yesu ashimwe. Genda nezerewe cyane muri uyu mugoroba. Hanjye natekerezaga ko namwe munezerewe. Mwe ntabwo munezerewe. Cyakora turanezerewe. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Umuntu wese aba afite ibyamuteye kunezerwa. Icya mbere ndashimira Imana uyu mwanya mwiza Imana itugeneye muri uyu mugoroba. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Ngira ngo abo twabanye hariya kuri stade tugejeje ahantu hafi saa cyenda tukiriyo, rero numvaga mwabivuyemo none mubigarutsemo. Amahoro y'Imana abane namwe. Niba mutahageze, niba mwebwe, sinzi uko mubigenje. Kuba duteranye turi itsinda ringana ritya, njye ndanezerewe. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Nanga ko mudafashwa, ariko Imana yacu ahabwe icyubahiro. Rwose muje munezerwa. Nta kabuza ko twishimira Imana yacu. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Ndongera gushimira Imana iduhaye igitaramo cyiza cy'amakorari by'umwihariko nkunda. Kuba mbakunda si murabyanga, njye ndabakunda. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Nahoze nibaza ngo harya hano na Elishadayi sihwiri. Nanga ko mutansubije. Ukoze cyane. Ubwo rero tuzabana neza nayo tuyitegerezanije amatsiko. Imana yo mwijuru abahaye impano yo kuririmba muri iri torero rya Bibare. Ndashima Imana cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Nziko Imana umuntu wese Imana imuha impano. Abantu benshi icyakora bashobora kutazimenya, ariko mufite impano yihariye yo kuririmba. Amahoro y'Imana abane namwe. Dufite umushyitsi umwe. Dufite icyizere ko ejo tuzabona abandi, kandi n'abavandimwe bacu badasengera hano muri iri torero mwamenye ko gahunda y'amateraniyo hari, mukabana natwe. Namwe turabasabira. Amahoro y'Imana abane namwe. Karero dushimire ibibwirizo byiza binyuranye abavandimwe bacu bahoze bavuga mu ndirimbo. Ndabibuka abavandimwe bacu bamifemu batwibutsa ko dukwiriye gutondeka ibintu byinshi byiza Imana yatugiriye. Birahari cyangwa ntibihari? Mwakoze cyane. Indirimbo nziza atwaye umwanya rwose. Burya igihe cyose ducitse intege ngo tuba twibagiwe ibintu byiza byinshi Imana yatugiriye. Imana rero ije iturinda kwibagirwa. Abavandimwe bacu bisonga nabo bakomeje kutubwira ko dufite intare yo mu muryango wa Yuda. Biriya bintu byose bidutera ubwoba ni intare iziritse. Yesu yaratsinze. Imana iduhe kubyizera. Imana iduhe kubyizera. Satani nubwo ari umurwanyi ariko ntabwo ari umuneshi. Ngira ngo abavandimwe bacu bagize ko ari inkuru nziza basozanije n'indirimbo nziza y'ibyiringiro. Uwiteka ari mu ruhande rwacu, nta mubisha dufite. Mwavuga ngo iki? Turanezerewe. Imana rero ndabashimye cyane mutwa mwiza mwaduhaye kandi bw'ingenzi. Turagaruka ku nsanganyamatsiko y'amateraniro yacu, kandi mwayibagiwe. Si mwayibagiwe se? Mwayibagiwe. Nabona mwamaze kubyibagirwa, kandi nifuza ko mwongera gutanga akanya mukayigarukamo rwose. Dufite insanganyamatsiko yo muri yo igice cya 33, umurongo wacu wa 14. Mwaracyayibuka? Twabonye ko Imana ivuga ikongera cya gatatu. Murekeyaho. Nubwo umuntu atafita ariko Imana yo yaba yavuze. Ndabashimye ko mwakomeje kubizirikana. Uyu mugoroba ndifuza ko mbatangariza impamvu ndi hano. Icyo nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane, kubabwira impamvu ndi hano. Hari abo twaganiriye nimugoroba, hari abandi wenda dufite mutashoboye kwaba nimugoroba, ariko nababwiye ko ndi umumama witwa Florida, nkaba mfite umutware n'abana. Wakwibaza umuntu asiga ibintu byose akabisigaga akaza kuba hano nge kubana namwe byumweru bibiri, wenda abandi bakora uyu murimo baranyihanganira abapasoro, wenda bo babikora nka pasoro,
baba genera n'igihembo bagahembwa ku kwezi ariko kwibaza umuntu yitwa Florida usiga umuryango nkaza umutware wanjye si pastoro ariko igihe cyose iyo ambaza amakuru y'amavuna hahitaga ambaza habatijwe bangahe nicyo kibazo afite kandi we nta garade bamwongereraho hariyo bamwongereraho nagira ngo rero nshuti zanjye ndifuza kubaha by'amashira kinyoma impamvu duhagarika inyungu zacu zose tukitanga mu murimo w'Imana nimunyemera mukabiha agaciro turafatanya ariko nimutanyemerera nzabibamo njyenyine icyo nzi ni kimwe ni uko yatangiye umurimo mwiza izawusoza mu izina rya Yesu ndi hano rero ku mpamvu nk'eshatu ariko umugoroba nshobora kubabwira impamvu ebyiri gusa iya mbere tambura Bibiliya maze nkubwire aho tubishakira ariko utazasiga ya nsanganyamatsiko yacu dufite impamvu ya mbere ndi hano iri mu butumwa bwiza cyangwa umuhanuzi Ezekiyeli rambura mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu gice cyaho ni cya gatatu nuhagera muziko nabasabye ngo nimujye muhagera nje mumbwira ko mwahageze kandi nkifuza ko mwanyemerera tukabana muri aya materaniro muri uyu mugoroba kibazo nibaze ninde urukumva ari hano ari muri uyu mugoroba ari hano aya ntago muhari mama wacu watubanjirije atwigisha ikigisho cyiza cyane Imana imuha umugisha yatwigishije ibintu bimaze kudutwara umwanya umuntu ashobora kuba mu iteraniro yibereye kuri WhatsApp byakwemera ko mutanyikiririza biremera ubona ko mu iteraniro tuba dufite mu iteraniro rinini cyane ariko mbabwire tuba turi kumwe n'abantu ushobora no kubara ku ntoki abandi bicayemo bahari badahari none ikibazo mbajije nyemerera wongera icyumve ni bande bemera ko tubana muri uyu mugoroba bahari kumva ari hanuri mani gushoboze kwaba mu izina rya Yesu we ibigushoboze mu izina rya Yesu kuko no kuhaba ni intambara hari igihe umurongo umwumva undi mukanya ibitekerezo bikaba biragiye bisaba gukomeza kurwana intambara ufunga imikoba y'ibitekerezo gake gake Uwiteka akagushoboza Imana ibibashoboze mu izina rya Yesu Ezekiyeli simwahageze amajwi yanyu numva ari make kandi muri banini mwahageze wakwefe cyane Ezekiyeli igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu ndifuza kugeza kwa cumi n'icyenda nyemerera kubwira impamvu Florida ari hano nuko iminsi irindwi ishize ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu nakugize umurinzi w'inzu ya Isirayeli nuko wumva ijambo ryo mu kanwa kanjye ubumvise ibyo mbaburira cumi n'umunani nimbwira umunyabyaha nti gupfa kuzapfa nawe ntumuburire cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha umwihanangiririza kuva mu nzira ye mbi ngo akize ubugingo bwe icyo kinyarwanda nasomye muracyumvise uwo munyabyaha azapfira mu byaha bye ariko ni wowe nzabaza icyo bari gusoma amaraso ye nyemerera nsubire muri uyu murongo wa cumi n'umunani nimbwira umunyabyaha nti gupfa kuzapfa nawe ntumuburire cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha umwihanangiririza ukomeza umwihanangiririza ukomeza ubisubiramo umubwira ntumwihanangiririza kugira ngo ave mu nzira mbi ngo akize ubugingo bwe uwo munyabyaha azapfira mu byaha bye ariko nawe nzakubaza iki amaraso nyemerera nkubaza ubwo kubwiriza ubutumwa biratureba subwo muransubije biratureba cyangwa ntibitureba umunyabyaha nakora amarorero nawe ntumuburire nawe ntuvugane nawe nawe ntumwihanangiririze erega harimo no kumwihanangiririza harimo no kumuhendahenda harimo no kubimubwira azapfa asize ibyaha bye ariko nawe azagukurikiranya nawe uzize ikiyemwe amaraso ye
Ngabamu wuka, itinda twari kumwe nimugoroba, nisomo twari dufite ryo muri Luka igice cya mbere, murongo wa 37, ko nta jambo Imana ivuga ngo, hari ryo Imana yavuze rigahera, iri mvuze iri nsomye hano muri Ezekiyeli, rifite akamaro cyangwa ntawe, ntago munsubije, riragafite, hari ijambo Imana yavuze rigahera, nutabivuga, munyabyaha azapfa azize ibyaha bye. Ariko nawe izakubaza iki yemwe amaraso ye 19 ariko nuburira umunyabyaha umunyabyaha ntave mu byaha bye cyangwa ngo ave mu nzira ye mbi azapfira mu byaha bye ariko weho ho uzabukijije ubugingo bwawe twavuga ngo iki kose cyane ntago twishimiye we ntago tuvuge ngo amena ko arimbuka ariko icyo mvugiye amena nubivuga akanga muri make amaraso ye ntaza kubarwa mu kindi kinyarwanda ni ugukarabira imbere ye ukaba urokoye ubugingo bwawe basaza banjye rero bavandimwe banjye nguyu murimo uturaje ishinge twiruka tugaruka tubwira bumva n'abatabishaka turiho turakiza ubugingo bwacu kuko yamagara aterewe hejuru buri wese agenza ate asamaye ndi hano rero kuko iyo tukubwiriza ubutumwa tuba dukora ibintu bibiri tuba duca iteka ku bantu batazihana ariko burya tuba dutanga ubugingo buharaho kubiteguye kubwakira muri ibyo bintu ko ari bibiri Imana uyishoboze kugirana isano nayo igutoreremo icyiza mu izina rya Yesu Matayo 24 impamvu ya kabiri ndi hano uyu munsi ubwo niyo nsanganyamatsiko yacu impamvu ndi hano impamvu Florida ari hano mu bibare ya kabiri ni iyihe tumwa bwiza bwanditswe na Matayo nababwiye igice nakivuze ko mwanyemera tukaganira sinakibabwiye Matayo tumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cyacu cya 24 warambura bibiliya rwose maze ukanyemerera tugasoma duhere ku murongo wa 9 tukageza ku murongo wa 15 harabahagije ndahera ku murongo wa 9 ngeze ku murongo wa 15 harabahagije rwose kumenya icyerekezo ubwo nibwo bazaga ngira ngo mumbabare gato iki gice cya Matayo cya 24 munsi ko ari ikibwirizo Yesu yabwirije asoza giye gutanga avugamo ibintu bibiri yasobanuye ubuhanuzi bwo kurimbuka kwa Yerusalemu asobanura no kurimbuka ku isi yacu sibyo seko mutansubije sibyo yavugaga ibimenyetso bizabanziriza Yerusalemu ikarimbuka ariko ava kuri Yerusalemu avuga no ku isi yacu turimo igiye kurimbuka ikibazo nibaza ibyo Imana yavuze ku kurimbuka kwa Yerusalemu mbere y'uko irimbuka byarabaye Yerusalemu yararimbutse hasigaye ikihe kurimbuka kw'isi ndi kubwiririzaho ngaho nyemerera umwuka Imana tube bugufi twubyige tuzirikana dutekereza dutuje kandi dusenga twibaza icyo gukora murongo wa 9 ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma bazagambanira n'abangane ko muri gusoma namwe n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobya bangana icyo bari gusoma benshi ntarakomeza ibindi gusoma bizaza cyangwa byaraje ntago mwansubiza bizaza ndatekereza ko mwese mwemeranya nanjye ko ibi byaraje kandi birahari imbona nkubone ageze ku murongo wa 12 maze kuko ubugome buzagwira n'urukundo rwa benshi rusashuha ubusirushyushye urukundo ngira ngo mwese murabona ko urukundo rwamaze gukonja ibyo ndi kuvuga ntabwo ari bizaza ahubwo uyu munsi birahari ageze ku murongo wa 13 ariko uwihangana akageza imperuka azakizwa mwavuga ngo iki azakizwa ageze ku murongo wa 14 kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izaherako ize uwo murongo murawutekereje
Oya ntago mutekereje. Ubutumwa bwiza bw'ubwami busabwirizwa muvuge numpe mwisi yose. Abantu bose bihana. Niko bavuze? Se mwavuga ibihanditse. Abantu bose bihana. Niko bavuze? Dore umurongo uratubwiye. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami busabwirizwa mwisi yose. Ngadukomeze bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose. Turangiza bavuze ko bose bihanye, kandi insanganyamatsiko yacu ivuga ngo Imana ivuga ikongera cya gatatu yee naho utabyitaho ariko Imana iravuze birarangiye. Uyu murongo wa 14 utwereka ko ubutumwa bwiza buzabwirizwa mu isi yose, tugahamiriza abantu bose. Mu matwi ya buri muntu wese wo ku isi azumva inkuru nziza ko Yesu akiza, abyemere cyangwa abyange, ariko mu matwi ye bizageramo inkuru izumvikana. Ndashima Imana ko mu bubasha bw'Imana bizashoboka. Imana yashaka icyubahiro. Murongo wa 15 ariko ntaratindaho cyane. Umunsi ndifuza gutinda ku murongo wa 14 15 ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze, siko muri kubisoma, ageze imbere ashira mudukuba ijambo rivuga ngo iki? Ubisoma abyitondere. Niko nanjye ndi kubisoma. Ubisoma abyitondere. Uyu murongo wa 15 uzaba mugarukaho turi kumwe. Munyemerere twiganirire gusa murongo wa 14. Ndi hano kuri ya 20 mwumvise. Umurongo wa mbere wo muri Ezekiyeli nintabivuga munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, nanjye dupfane kuko ntamubwiye. Icya kabiri, umurongo nifuza ko dutindaho rero muri uyu mugoroba n'uyu wa 14, kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa mu isi yose, buhamirize amahanga yose. Turangiza imperuka iza. Ikibazo isi ufite ni ikihe? Muratekereza ko uyu murongo mu bwenge bwacu byoroshye kuwumva ukuntu amatwi ya buri muntu wese azumviye inkuru nziza ko Yesu akiza? Ikibazo ngira ngo dufatanye gutekereza. Byashoboka? Ntabwo byashoboka. Bizashoboka? Ntibizashoboka. Birizashoboka cyane. Kandi usabe rero muri uyu mugoroba, emera nyemerera, duhinduke abafatanya bikorwa n'Imana. Amen, amen. Ndakwinginze ngo nyemerera nge nawe tube abafatanya bikorwa n'Imana mu gusoza uyu murimo. Icyo mbivugiye ni iki? Nakurarikira kwemera gufatanya n'Imana ukabikora, zikaba inyungu zawe n'iz'Imana, ariko nkwizeza ngo niyo utabikora umurimo w'Imana uzarangira cyangwa ntuzarangira. Ndagira ngo uyu mugoroba munyemerere mbahamagarire kwinjira muri uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Twakoresha impano zitandukanye. Hari abakoresha umurimo wo kubwiriza nk'uko dukora amavuna, twongeraho umurimo wo kubwirisha ubutumwa w'ibitabo, twongeraho umurimo w'amakorari, twongeraho wo kurarika muswara abantu bafite impano nyinshi zitandukanye, twongeraho umurimo mwiza w'ubuvuzi n'abigisha ibyigisho byacu by'ubuzima. Wose ni inzira zose zo gushaka umunyabyaha ngo akire. Ariko mbabwire n'izo mpano zose mvuze zaceceka, ndashima Imana ko umurimo w'Imana warangira. Imana yashavwa icyubahiro. Nimusoma mu gitabo dufite cyitwa Wifuzwa Ibihe Byose, muzasome hafi ku ipaje nka 280, muzasoma igihe Yesu yajaga i Yerusalemu ahetswe n'icyana cy'indogobe. Ababyibuka muribuka ko abigishwa be baririmbaga indirimbo nziza yitwa Hoziyana, bashasha amashami n'imikindo, maze umujyi wose wuzura umunezero ko umwami w'abami abonetse. Ariko muribuka ko itsinda ry'abafarisayo ryaje rishaka gutatanya abo bantu baririmba, ubundi babonye kubatatanya bibananiye bashiramo imbaraga ngo muceceke muhore, ibyo bintu nimubivuge. Maze Yesu arabareba arababwira ati, bamfandimwe, aba niyo batavuga n'amabuye byakwemera cyangwa ntibyakwemera? Amabuye nayo yagenza ate? Yavuga. Ngira ngo twese niyo twaceceka
ndashima Imana abavandimwe bacu b'amakorari bitanga bagashyiramo igihe cyabo bagashyiramo imitungo yabo maze ibihangano byabo bakabisohora ku rwego rw'amasede niko tubyita ndashima Imana ko naho mutazi ko mubwiriza Imana yahagejejwe ijwi ryanyu Imana yacaga icyubahiro hariya iyo mugeze mukabara abantu bari kunywa naho uturirimbo baba twumva tw'Imana baratwumva ntanga ko mutabyumvise baratwumva nyine nitureka kuvuga amabuye azavuga no mu bundi buryo munyemere rero muri uyu mugoroba mbabwire ikintu cyantangaje cyane ndongera kubinginga mu izina ry'Imana ishobora byose ifite imbaraga ibashoboze kubumbura kanwa muvugira Imana aleluya kambabwire ikintu cyantangaje cyane yasoma Bibiliya hayikuramo ibitekerezo bijya bintangaza cyane abavandimwe bacu bageze korari inkuru nziza hari indirimbo bahereyeho y'umuntu bita Namani washoboye gukira abasomye mu gitabo cy'abami mu gice cya gatanu nyuma yo matekari cya mbere niko ntekereza muribuka umuntu wita Namani umugaba w'ingabo rero twebwe kuba abantu benshi tuba dufite abari abasivili ntago bazi agaciro k'umuntu bita umugabo w'ingabo arakomeye cyangwa ntakomeye ariko reka mbabwire kugira ngo wumve ko umuntu wese ashobora kugerwaho uko utatekereza Bibiliya itubwira akakobwa kakaje kugira ngo wumve ko akakabwiriza agasuzuguritse cyane mwese muzi ko ubu dusigaye tuja kwa muganga kubyara nuko muganga agahita kubaza izina ry'umwana bari bwandike ku gipande umunsi wamubyaye nibyo nanga ko mutansubije nibyo si ubwo mwaje murabyara bakabibabwira mwaje murabimenya urumva atarababyara nab'Imana izabibaha mu izina rya Yesu Imana ibahumurise cyane ariko reka mbabwire inshuti zanjye ukibyara muganga ahita kubaza ngo umwana yitwa nde iryo zina bagahita baryandika ku gipande ubwo bivuze ngo buri muntu wese avuka izina rye rigenza rite rihari bivuze ngo umubyeyi yamaze gutwita ababyeyi batwita uwo mwana batangira gutekereza izina bafite umwana nonewe reba uyu mubwiriza ko ntasuzuguritse wageze igihe akura akajyanwa bunyage ariko reba kuba ari umubwiriza mbese navuga ko atigeze ahabwa agaciro nta n'izina bavuga rye muri Bibiliya zose mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami nta hantu urasanga n'akazina k'akabyiniriro wenda ahubwo icyo Bibiliya imuvuga ni agakobwa ka ariko mwakavuga ka kakaje karasuzuguritse ayigamana ntabwo gasuzuguritse karasuzuguritse ni agakobwa ka kakaje nta zina kagira ariko ikibazo mbaza karabwirije ntikabwirije karabwirije ndikukubwira ko nawe ukoze nk'ako gakobwa kakaje izina ry'Imana ryahabwa ikiyemwe icyubahiro mwabonye ko Namani yavuye muri Isirayeli amenye ko mu ijuru hari ikiyemwe hari Imana muzanyemerera uwo murongo nzawugarukaho mfite irindi somo mbaganiriza ariko munyemere mvugeho akantu gatoya muzarebe iyo mana ya Isirayeli agakobwa kakaje kasuzuguye izina karayimenye umwami wa Isirayeli we muramwibuka igihe umwami w'Abasirayeli yari amaze kumwandikira urwandiko bagiye kumwohereza umugaba w'ingabo we akamukiza ibibembe yamenye ko muri Isirayeli harimo Imana nanga ko mutansubije yarabimenye niko mwabisoma ntabwo bamwandikira urwandiko amaze kurusoma yashishimuye imyenda ye atubwo mushaka amayere yo kuntera ubwo ninje mana ikiza ibibembe ubwo yamenye ko muri Isirayeli harimo Imana se ntabyo yari azi ariko agakobwa kakaja kari kazi ko muri Isirayeli harimo Imana aleluya muzi ko kugira ngo uyu mugabe ngabaze ari uko Elisa yabimenye arangisha ati wishishi muri imyenda yawe murekaze kuko muri Isirayeli harimo Imana aleluya mwese muzi ko Namani yatashe koko amenye ko muri Isirayeli hari ikiyemwe hari Imana yabwirijwe n'agakobwa kakaje ndashima Imana ko mwebwe basa nk'abagaragara nimutinjira mu murimo Imana izakoresha n'utwo dukobwa tw'utuja mwavuga ngo iki n'utudashoboye kuvuga Imana izatuvugisha icyo nzi neza ni kimwe nuko nta jambo Imana ivuga ngo rigenze rite ngo rishyire ubutumwa bwiza bw'ubwami busabwirizwa mu isi yose ubu buhamya
gogo hamiriza amahanga yose turangiza imperuka iza ndashimira imana ko bizasohora mu izina rya Yesu igitabo cya bibiliya cya kitubwira umuvandimwe wacu kitwa ni igitabo gitoya muri bora abahanuzi bato bitwa igitabo cya Yona nari nabyibagiwe murambure mu gitabo cy'umuhanuzi bita Yona nari nabyibagiwe neza byatakaye umuhanuzi bita Yona muri bibiliya abamo cyangwa ntabamo nta gitabo cya Yona kibaho kibamo cyane hano mu gitabo cyangwa se mu gitabo cya Yona hari amateka nifuza kubereka ukuntu Imana ifite ababwiriza haleluya we haleluya oya kanguka tuvugane haleluya Imana ifite ababwiriza cyangwa ntabo uyu mugabo yanteye kwibaza ababwiriza Imana ifite erega ubwo njye ubabwiriza nemeye kuba umufatanya bikorwa n'Imana haleluya kuko ninta nabikora abo kubikora barahari cyangwa ntibahari iki gitekerezo cya Yona muzifashisha igitabo cyacu cy'abahanuzi n'abami kizabaha amateka manini kuri uyu mubwiriza munyemerere rwose mutuze tumuganire uyu mugabo bita Yona Imana yaramuhamagaye nk'umuhanuzi imutuma kujya kubwiriza ahantu bita Ininiwe ababyibuka muzi ko uyu mudugudu wa Niniwe wari uw'abanyabyaha cyane bari bafite ubugome bw'indengakamere Imana yari yashize iherezo ku buzima bwabo ariko muzi ko mbere y'uko isirimbuka Imana irabanza igatuma ababwiriza umubwiriza Yona yagombaga kujya kubabwiriza agakoresha ikibwirizo nta nsanganyamatsiko Imana yari yamuhaye ariko yari ihari yagombaga gukora imfuna y'iminsi itatu nimugoroba abo twari kumwe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa babatizaga hashiye ibyumweru bibiri niko twaganiriye ibyumweru bibiri amasaha 24 oya iminota itarenze ngira ngo abantu bazi kubwiriza igihe kirekire babahanga nababwiriza amasaha abiri ikibwirizo cy'amasaha abiri cyabatizaga abantu benshi ngira ngo rimusomo byakozwe n'umwe igice cya kabiri Petero we yakibwirije cy'amasaha abiri yonyine abatiza ibihumbi bitatu mwavuga ngo iki bitatu byabatirijwe umusumo ahinini we rero nababwiye ko impamvu twebwe tumaze kugera mu bantu batacyumva bamaze gusinda ubutumwa bwiza aha rero Niniwe Yona yararahakora ivuna ry'iminsi itatu yonye dore ikibwirizo uko cyari kitwa hasigaye iminsi 40 amajoro 40 ahantu yitwa Niniwe hose hakagenza hate hatarimba nuko cyari kitwa kitagira ibindi bikurikiyeho amateka rero atwereka neza uyu muvandimwe wacu witwa Yona Imana imutumye kuja kubwiriza Ininiwe akugira ngo yumvire Imana aje Ininiwe ahunga Imana aje ahitwa ko mwaje musubiza ko mubiza ahitwa Tarushishi ahunze Imana mu kindi kinyarwanda arayihunze Bibiliya rero itwereka neza uyu muvandimwe wacu afashe urugendo ahunga ageze ahantu bita niwe navuga ngo iki ahantu bafatira ubwato ahantu muri Bibiliya yavuze ngo na asha kwaka icyo bita ihoro muri make ni itike yacu ahageze asanga ubwato burahari nta kintu rero kigira icyizere nk'umuntu utaye Imana umuntu utaye Imana hari ukuntu yihaga amahoro akayabona akajya araryama akumva yarasinziriye nyine nababwiye ko umutima we uba umaze kuba akaheba uyu mugabo wataye Imana ahageze agasanga ubwato burahari cyangwa imodoka zihari niba ari cyo mwakumva muri iki gihe cyacu yahise yumva ko guhunga kwe kwemewe ariko mbabaze kuremewe ni amahoro ari kwiha nta Imana imuhaye akihagera akatisha tike arangije yicara mu bwato nimusoma bibiliya hatubwira ngo agezemo arasinzira nta gisinzira nk'umuntu wataye Imana nyine iyo umutima nama umaze gucecekeshwa umwuka w'Imana akaba atagikabakaba umutima wawe ugera aho ugasa nk'uwapfuye kandi mwese muzi ko uwidamarariye apfuye ego apfuye ahagaze nta kantu kagikabakaba umutima we nicyo cyatumye Yona agezemo arasinzira igihe rero umubwiriza Yona acecetse nyemerera dutangire kubara ababwiriza Imana ufite Imana Yona atabwirije
yabona ikindi kiyibwiririza cyaboneka ko mutanyikiriza cyaboneka weho nuceceka iby'Imana yakoresha ngo igera ku muntu ndashima Imana irabifite mu izina rya Yesu abantu benshi baca bambaza ngo ariko kubwirizanya ibyiringiro hari n'uwerutse kumbaza ati ariko rero weho ufite ikibazo nti niki ati ubwo ubari inkuru ukavuga ibintu biremeye ukabivuga useka ati kuki utabivuga urakaye ntizirashobora kurakara abantu b'iki gihe ntiwabarakarira warakara ukarakara ntibigire n'icyo bimana hari icyo byamara nanga ko byamara iki ubwabo nabarakari ubarakariye si nko kurakara wageza nk'iri nanga ko mutabyumvise ndabihoreye nese mbagiye nze ndabihoreye ariko nimushake mubyumve kwirirwa bivugaho bigize intambara ntacyo bibabwiye namubwira ni rero wewe muzehe yari umusaza ntabwo uzi amateka y'isi dufite isi imeze nabi cyane tuko mwayibwirizagaho kera imeze iy'ubu yo birahabanye birahabanye cyangwa ntibihabanye ngira ngo nimugana nabwiraga ko kera abantu bageraga uwo muntu bakagira imbabazi ubu ntazihari yemwe na nimugorana nababwiye nta bantu ntibazandamutsa mwabonye hari uwo ndamukije ko mutansubiza hari uwo mwabonye ndamukije n'ubu ntawe urandamutsa bayibaye ntacyo bimbwiye ibyo narabimenyeye icyo ndi kubabwira gikomeye Yona agezemo arasinzira icyo nshimira Imana ni kimwe abo babwiriza bose mutondeka nibaceceka ndashimira Imana ko ifite ibikoresho byinshi uzakoresha amen yohereje umubwiriza witwa umuyaga umuyaga winjira mu mazi umuyaga ukoze ubwataha ubwato hasi hejuru amazi arenga muribuka ko abasare bafite ubuhanga bwinshi bwo kugema amazi bakayakata biranga Imana ikoresha umuyaga ugira imbaraga cyane abasare ibyo basengaga byose birangiye batangira gufata ibintu byose bafite mu bwato bakaruha mu mazi byose ibiri mu bwato birarangira ariko ikibazo cy'umuyaga cyangwa kugenda gute kurangira kuko wari ushorewe n'Imana ntabwo wacecekesha rero ijwi ry'Imana risoza aho umuntu wese yasabwe gusenga icyo ashobora gusenga cyose aho mu bwato hari harimo abantu bafite Imana nyinshi hari abari bakenyereye kuduhu hari abari bafite Imana z'uduti hari iz'Imana buri wese muzi ko abantu b'abanyamahanga buri wese agira Imana ye ariko reka mbasefe unsetsaga we cyane w'umunyarwanda n'abantu bizeye bananiwe kwizera Imana nyamana maze bakizezwa n'abapfumu cyangwa aba bita abarozi cyangwa abamago biterwa n'izina babita muzabona ko dufite abantu bizera abantu bakaza akamuha se nabyita ngo ikira akamuha nk'akantu kamurinda ariko mutwe abantu benshi bakenyera aho bizeye tubarinze ni umuntu wagiye w'umupfumu agafata inyamaswa yapfuye kuko ari nzima ntiyari gushobora gukata agahu kayo nanga ko mutabyumvise ari nzima yashobora si kugakata oya bakata yapfuye noneho bakamuha akabango k'agahu yarengeza akajara agakenyerera hano mu mweko ubwo akumva mbese ako gahu karamurinze ikibazo nibaza kwa kagahu katashoboye kurinda ko mutansubiza subwo mwabimvugira none si iyo kibaye kashobora kukurinda kaba kararinze nyirako nta none na nyirako yagenza ate none bafasha kapfuye niko baguhaye ngo karakurinde mbese mbabazi uyu muntu ararinzwe wiringiye ikitagenze kite kitariho Imana ikurinde kwizera ibyo mu izina rya Yesu igushoboze kwizera Imana naho utwo duha umukenyereye n'uduhigi n'utwipfabusa rwose mbabwire mbaciye intege ufite Imana niwe ufite igikomeye naho utwo two wishingikirije kuri itwo afite ikiyemwe afite ubusa rero bamfandimwe banje abo bose bari bafite nk'utwo baradusenga ntitwagira icyo dutanga birangije bati babakura amafuye bati mwese mubyuke bose barabyuka buri wese asenga Imana yeti twayibwiye byananiranye baje kureba basanga umugabo wishinziriye witwa koko mubivuyemo witwa Yona we basanga yasinzire nabwiye ko nta gisinzira ngo wataye Imana baramukangura ibintu byakomeye byuka ukangutse barakangutse senga habaye iki senga ibintu byahindutse ni iki kidasanzwe rero umuntu wari usinziriye umuyaga watunaniye nawe senga
apfankabaga nicyo namukundiye cyane amaze gukanguka aravuga ati ngewe sindirirwa nsenga kubera icyo udasenga ati mbabwire ngimana nagombaga gusenga ntabwo ari nk'iyo two duti n'utwo duha umukenyeye imana ngomba gusenga ni imana yaremye ijuru n'isi n'aya mazi mwavuga ngo iki ubwo niwe mumukurikiriye arabwirije ntabwirije abwirije abishaka kivuga ko mutansubiza abibwirije abishaka ya ntabwo ari byo yari ateganije bati none imeze iteyo iyo mana ishobora byose itandukanye n'ayo mahembe itandukanye n'utwo duhiga imukenyerewe niyo yateje uyu muyaga mubona ikibazo mufite nije wakibateje byagenze bite imana yantumye kubwiriza nanga kujyayo imuyaga mufite n'iki kibazo nije wagiteje none umwanzuro wihuse apfa nk'abagabo rero mumfate munjugunye mu mazi ubwato bwanyu burasigarana ikiyemwe mutekano ahamije imana arayihamije cyangwa ntayihamije kambwira abantu bo mu bibara abwire muri n'abasirimu muzaje mupfa nk'abasirimu urumva muri n'abasirimu rwose babwire dufite abantu ya ashaka kugwa akagwana abandi ati njyewe n'impamvu ntakiza ntimukinsura kandi nawe umuhajije uwo yasuye nta tawe urumva niba ugiye no kugwa ugwene yona rwose uzamufataho icyitegereza icya kabiri icyo nakundiye yo ntiyari indyarya umuntu we ashobora kubesha imana akanayisenga ariko yona yarageze ku rwego rwa rya somo dufite muri yohani igice cya kane aho imana yaganiriye n'umugore w'indayakwiriba rya yakobo yavuze ngo igihe kirageze ngo abasenga imana bige gusengera imana mu mwuka no mu kuri imana ibibagezeho mu izina rya yesu niba unasenga wige kuyisenga mu mwuka no mu kuri icyaha ku isi kidakira ni ukuba indyarya reka nkubwire uzaje upfa upfe ne nanga ko mutikirije upfe nunagwa we kugwana n'abandi nta muntu ugusha undi nawe uburagwa nta muntu uca undi intege nawe ibu ntazi ufite yo nagwa neza yigendera neza abasare bumvise ko ari ukumuta mu mazi bakumva birakurikiraho gupfa baranga bakoresha imbaraga baragasha ngo bakize ubugingo bwe ariko umuyaga uranga reka mbabwire rero ko yavuye mu nkuge cyangwa se mu bwato ndashima imana ko yavuyemo bose bihanye haleluya haleluya komenya mutari mwabisoma dore abantu bose mu bwato icyo bakoze baramubwiye bati tugusezeyeho uzagira aya mahoro ariko guhera uyu munsi iyo mana yawe turayizeye muravuga ngo iki musanga bibiliya igitabo cy'abantu z'abami kirabibaha bibiliya yandika ngo bayitura amaturo amen bayitambira n'ibitambo urumva ko yavuyemo yerekanye ko mu ijuru harima arangije abasezeraho bayi bayi mu mazi ndani kambabazi no mu mazi hasi imana ifite y'ababwiriza kose ubwo mubivuyemo mute barimo cyangwa ntabarimo nta mubwiriza witwa ifi yasanzemo ifi irimo cyangwa ntirimo mwese muzi ko nta kinyabuzima kiba mu kindi ngo byombi bibe bizima ariko ibidashobokera abantu ku mana aho bigenza bite birashoboka ndashima imana ko ikinyabuzima cyitwa yona muzima yabaye mu isi nzima aleluya byose biba bizima kandi bigendana iminsi myiza ingahe itatu ifi nzima yona muzima igifu ibi bifi biba ku isi ari bike kuko niba kimira umuntu muzima wese kikamufunganya iyo biba byinshi abantu baba barapfuye bagashira ku isi birahari ariko ari bike cyane yona rero ifi nzima we yona muzima we ahumekera mu nda y'ifi bibiri atubwira ngo yona asengera imana mu nda y'urufi yarasenze cyangwa ntiyasenze imana yarumvise cyangwa ntiyumvise bibiri iratubwira yona n'igifi we mvi ibirometero cyagendaga igitangaje yona yarahungiye itarushishi igifu kiramwirukankana kimugeze itarushishi nanga ko mutazi gusoma bibiliya kimugeze itarushishi cyamugejeje ahitwa hehe ha handi yarahunze niho ya aho twahungira imana
kuko ntahwita no mwifu imana yagerayo yahagera cyangwa ntiyahagera inini we agiye kubona igifu igihumeka rimwe hubu yo nagiye kurebura amaso asanga ari hehe inini we ariko icyo nibuka yari umugabo wagiye afite kostimu yageze itayipasi yemwe yari itayipasi kostimu yari yambaye ivuye mu nda y'ifi reba umusatsi we uvuye mu nda y'ifi mbere yuko yatuje kubabwiriza tuba twikokoye ntabwo ndabyihana nzajya ndaza nambaye n'ibyo mbonye urumva mubwiriza araza yikokora akambara neza ngo batamucisha mu ijisho wenda bikaba inkomyi y'ubutumwa bwiza buriya rero yo na yari yateye ipasi ni kositimu nziza yego nanga ko mutansubije yari yashokoje wapi mu nda y'ifi yararangijemo iminsi itatu yasaga nk'umweru ariko ndashima imana ko nta kigeze kirogoya imigambi y'imana yarabwirije agiye kubona abona nini ni wari ashira ubwenge kugiye mu kanya gato yibuka ibyo imana yamutumye kera akiva iwabo ko yagombaga kubwiriza ikibwirizo ngo hasigaye iminsi 40 amajoro 40 nini we hakagenza hate hakarimbuka aratangira ikibwirizo ariko nubwo isi yari imurutse afite umutima mubi ariko akababwira ikintu nashima imana ndashima imana n'ababwiriza b'abanyamatuma mubi bihanishaga abantu bavuga ngo iki kuko n'ubundi si umubwiriza uvuga icyo umubwiriza ashinzwe ni ukuvuga ariko imana niyo yivugira mwavuga ngo iki yona yagombaga kubabwiriza iminsi itatu umutima mubi yahabwirije umunsi umwe dore ikibwirizo cy'uko yagendaga yagendaga akagera mu ikaritsiye imwe ati hasigaye iminsi 40 amajoro 40 mwese mukarimbuka hawusigaye bagatega amatwi ngo tubaye iki bati ntimwarubona akongera akazi hasigaye iminsi 40 ntanga ko mutari gufashwa ariko urumva hasigaye iminsi 40 amajoro 40 ntawusigaye n'agahanga n'urwara muzasha muzashirira ati se tuzize iki ati ntimwarubona akongera akagenda ahantu yari arazenguruka iminsi itatu umujinya n'umutima ahabwiriza umunsi umwe reka mbabaze barihanye cyangwa ntibihanye wumve neza ko kugira ngo abantu bihane si umubwiriza nta bintu bamwashonyagije ngo bafite umubwiriza ngo njyaga ndikumviramo no gutanga amapibirisite ku maradiyo y'ijwi ry'ebyiri ngo ni umubwiriza w'agahano ngo ni umubwiriza agi wenda basetse ndashima imana ko atari umubwiriza ubwiriza umwuka w'imana arabwiriza ahabwa icyubahiro muba abafatanyabikorwa n'imana ababwiriza b'imana barahari cyangwa ntibahari abi nini we iyo narangije kubabwiriza bisubiramo bibiliya iratubwira ngo bihereye kuri perezida yiyiriza ubusa ategeka n'igihugu ko kiyiriza ubusa n'amatungo yose yiyiriza ubusa barihana barahinduka mwavuga ngo iki barihanye cyangwa ntibihanye iyo na aricara ukurikire rero nuko warambiwe ababwiriza b'imana yicara munsi y'igiti bibiliya mufite bishobora kubaho ibintu bibiri bikomeye bibiliya imwe ishobora kuvuga ko icyo giti yicaye munsi yacyo ari ikibonobono ahandi hatubwira ko ari uruyuzi uruyuzi rero yaricaye izuba rimwishe yari yanananiwe cyokere kiramukubita arangije atangira kwisabira gupfa no kubabara kuko yari anagifite wa mutima mubi yatangiranye arangije imana ishyiraho umubwiriza witwa uruyuzi maze uruyuzi ruraza rurema ikintu bita agacucu hejuru ye akacucu kaje yumva asa nk'usubiye mu buyanja aranezerwa yumva akabeho karaje maze arishima mu kanya amaze kwishima imana yohereza umubwiriza wundi tubwo niyo mukibara nta babwiriza babiri babaye benshi ubwo mwansubiza aracyari umwe harya muribuka umuyaga wabwirije wabwirije iyo na yabumbuye akanwa arabwiriza abasare ifi yabwirije ko mutanyikiriri ziri kubwiriza uruyuzi rurameze ni umubwiriza ko mubivuyemo ni umubwiriza nta mubwiriza ukaze waje witwa inanda inanda yaraje cyangwa ntiyaje rwa ruyuzi iba yinjiye mu mizi yarwo ibirarurume uruyuzi muziko tubabi duhita gatuba neza maze izuba ritangira guca muri rwa ruyuzi rurangiye kunamba ruba rimuvuyeho
bw'abarerebye hejuru ati kandi sururyuzi rugiyeye harya mbabaza yaruteye mu minsi ingahe siko mutansubiza iminsi ingahe we agiye kubona abona uruyuzi mukanya rurumbye n'ubundi uko rwameze ntiyabigizemo uruhare no kuma ntabigizemo iki uruhare abararakaye ati uruyuzi rwanjese kandi rugiyeye ndashima imana ko imana yemera kubana natwe aleluya maze iramanuka imanuka hasi cyane aho yo nayicaye hasi itangira kumuganiriza hasi ko yisugira umutima mubi ati ntawugira uwukuye he jyesi nakubwiye na kare kuri imana itinda kurakara ufite kugira neza kwinshi sinakubwiye imbabazi uhorana none ikibazo cy'imbabazi zanjye kigutwaye iki none se aba bantu kwirirwa urantuma kubabwiriza sinabikubwiye nkiri iwacu iyo ubarimbura sutanantumye kubabajwe n'uruyuzi rumwe rumeze ijoro rukarara rugutwikiriye ukishima ukababazwa n'uko rwumye njyewe urabona nari nkwiriye kubabazwa n'abantu naremye binini we batazi gutandukanya indyo n'imoso urumva se uko uruyuzi rukubabaje yesi nari mbabajwe n'abantu binini we nuko rero maze yo naho kwihana umvuka yabwiye imana ndetse nakwiyahura ariko mbabaza imana itabishaka wakwiyahura ugapfa se ubundi si ko yari yiyahuye gake se ko yiyahuye si ntapfa ariko icyo nasomye mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami cyanshimishije ndashima imana ko yona abikiwe ubugingo buhoraho burya ntawe ukorera imana uzapfa kuvira mwaho ntawe ukoreye imana uzikorera amaboko ndashima imana ko korara abahamya wongeragaho n'akandi ntawayivugiye ngo abure uko agira imana yacu ahabwe icyubahiro bavandimwe banjye icyo nashakaga kubereka ni ukubaha inyito cyangwa icyerekezo ukuntu imana ifite ababwiriza benshi barahari cyangwa ntibahari njya nibuka umunsi umwe nagiye kubwiriza muri congo ntabwo nzabyibagirwa cyane njya mbitindaho na cyane njyewe nagiye kubwiriza muri congo mu gihugu cy'abaturanyi ngezeyo umuntu ararika umuntu w'umupapa wazaga kutubera umushyitsi ariko yamuraritse byaruhanije yanabyanze ako ageze aho apfa kuza ariko azazanye umutima mubi araza rero ndabwiriza batahanye mbwira ati ntugahe umubwiriza wacu w'umunyarwanda ko ari kubwiriza neza ati ejo ntuzagaruka ati mba nangaruka ariko mfite ikibazo si n'iki atari kubwiriza akavuga iby'abandi w'ibye ntabivuge nanga ko mutumvise ari kuvuga iby'abandi ibyo ntabyo ari kuvuga nuko ariko nk'ejo mwuka imana arongera mu buzamahoro aragaruka ndabwiriza ntumbaze ikibwirizo nabwirizaga icyo nzi ni uko aya magambo ari wowe yivugiye ari imbere afashe mikoro nk'uko unyifashe ndabwiriza umunsi wa kabiri ndabwiriza batashye ati noneho ubyumvise ute atari kubwiriza noneho n'ibyo yabivuze numva ko hari agatungutseho kamwe nk'ejo baragarukana ndongera ndabwiriza umunsi wa gatatu nuko batashe noneho we abyivugira atarabimubaza ariko mfite ikibazo ati si n'iki agashyira mu mutwe ati njyewe mfite ikibazo mfite ibyo ntari kumva ati si ibyo utari kumva ni ibyo ati mfite ikibazo ati si iki imyaka maze nzaba narihanishijwe n'abagabo nange kwihana kweri nihanishwe n'umugore nanga ko mutabyumvise si koko abagore bakwihanisha abantu koko nawe ntiwihanishwa n'umugore nawe ntakigenda akaze ubundi mbabazi harya umuyaga warihanishije cyangwa ntiwihanishije maze ntabwo nanjye ndi umuntu n'isi n'uruyuzi n'inanda barihanye cyangwa ntibihanye namani jenerali umugabo w'ingabo mukuru muzima yihanishijwe n'agakobwa babuze izina maze nje nitwa Florida mwavuga ngo ikihubwo rumva rero umunsi wa kane icyo nashimiye imana ibi ndi kubabwira biri seri niwe wabyivugiye nahamagaye abihana aza mbere kandi atwaka mikoro ati ndashaka kuvuga icyo nanze nari narabisuzuguye none ndabyemeye imana yacu yabwiye icyubahiro ubu ni umudufantise w'umunsi wa karindwi bavandimwe banjye nimunyemerere mukure mubute wararikisha watsapu wararikisha mesaje wajeyo n'akanwa mwinjire mu murimo dukorera imana ntawayikoreye uzikorera iki yemwe amaboko kandi uyu murimo ntiwarangizwa n'umuntu umwe bisaba ko buri wese abigira mu iki yemwe mu ruhare icya gatatu
ndagusaba kwemera kuba umufatanya bikorwa n'Imana n'utabikora Imana izabikora mu izina rya Yesu ububasha Imana yamufite cyangwa ntibufite cya gatatu ndibuka undi munsi nagiye kubwiriza ntago nzibagirwa kubwo kubamo umurimo cyane tuba dufite ibintu byinshi Imana yagiye dukoreramo igihe cyose mbibasubiriramo Imana izabarinde kurambirwa izabarinde kurambirwa subwa koko mwakumva nkihorere mugize umutima mubi nkababwire abemera ko nkababwira ko kamwe bakoze cyane nibuka rero undi we yaranditse mugenzi ngo baze mu mafuna nari nyoboye mugenzi waranga amwihambiraho aranga amwihambira ati njye nakubwiye ko ntazaja mu badive amwihambiraho mpaka yemi amurushije imbaraga wamwihambiragaho abuze uko abigeye mfatireka nkubwire njye gukora ikintu kimwe ati iki tugiye kujyana mu materaniro ariko ndavayo ntumvise kuko kwari ukumwikiza ngo bazane barazana bageze mu materaniro barinjira ngo ukumwinjiye kugira ngo atumva yishakishamo impamvu zose atarumva abandi baseka karakarakasharira abonye ibyo bitari kugeza aho hari akantu kari kugwa mu matwi yakumva barasetsa agakangarana yigira inama afata intoki zombi ebyiri azishyira mu matwi ye arafunga kugira ngo atumve arakaze nanga ko mutamwumvise ntakaze su kugira ngo atumva aracecekesha niba mungurikiye umubwiriza wa muraritse yananiwe umubwiriza witwa Florida yananiwe kuko amatwi arafunze no mu bitekerezo vyaje atabishaka ariko njashima Imana uwamuraritse ananiwe ibibwirizo bya Florida n'akanwa ke binaniwe Imana yohereza umubwiriza ukomeye wa gatatu mu iteraniro yoherejemo agasimba kitwa umubu kaba karagiye kuri ya maboko yashizemo matwi yombi abumvise umubi yukurumye uraryana nanga ko imibu itari yabaruma uraryana urakurya wumva gukubite nko mu bwonko hejuru maze umubu mukubite akuramo agatoki kwica umubu agiye kuwica ijwi rimukiza ribariguye mu matwi ndashima Imana yari ihaye aha ababwiriza bose bananiwe Imana ifite ubundi buryo ikora umugabane wawe genda umubwire karabira imbere ye genda ubimubwire nuna bimubwira nabi icyo shimira Imana ni kimwe dufite Imana izabivuga neza aleluya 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 Yesaya 45 nyemerera nguha umurongo umwe nawe w'ingenzi muri uyu mugoroba ubwo wemeye kuba umufatanyabikorwa n'Imana kanguhe irindi somo rimwe ryo muri Yesaya 45 maze umve by'Imana yabwiye umwami kuru kukubwira ko Imana nibishaka rwose giteguye kugufasha amateka y'uyu mugabo bita kuru amateka ye atubwira ukuntu yavutse avuka mu bihe biruhanije abyarwa na nyina nyina mutwite Imana imuvuga ko azaba umwami agasimbura sekuru isekuru yari perezida cyangwa yari umwami niba ari byo murumva arangije amaze kumenya ko umwuzukuru azamusimbura ku ngoma umwami rero n'ububasha bwe ahenze umukobwa we yenda kubyara amutuma ati ndashaka kuza ukabyarira hano kugira ngo ubone ababyansa basa kubyanse neza nakwarike neza naho sese uwo mugambi afite ashaka kwica kuro ngo atazamusimbura umwana w'umukobwa araza kwa se igihe cyo kubyara kigeze ategeka ababyaza ati mwumve umwana avuka umwana mumunzanira nyina ntamucirye ababyaza rero babigenza uko umwami yababwiye uruhinja bahita barwaka nyina kimara kurubyara nuko aho nyina sanza mucyata umwana ariye ati ntawe wabyaye upfuye n'igipfuye mu kinyere cyo bati ntacyo ubwo umubyeyi yari arihanagura rwa ruhinja rwitwa kuro bararutwaye umwami ahereza igisonga cye ati nkubwire aka kanya mpumbye amaso uru ruhinja urwishe kandi naho uruhambye ntihazigera hamenyekana igisonga cyita kirukankana uruhinja kiragenda uko umwana mureba yamureba imbabazi zikaza amaboko ye kumwica barayabuze igihe yagiye yashoboye yabuze uko abigenza abahuye n'abashumba abashumba rero baragira inka angije ati wambabarira ko mfite dosiye yanane yati yiyi wanyicira aka gahinja ko kanane ndi kukareba ati njye uko nkubita inka cyasana ndakwereka agahinja baragafasha ati genda ahantu ntawe uzabimenya arakirukankana mbere y'uko agera mu gikombe yashakaga kukiciramo aciwe
Angeziwe asanga umugore we yabyaye ariko asanga yabyaye upfuye. Umushumba nawe aratekereza atari kubu nsanze umugore wanje abyaye umwana arapfa. Uyu nari mubonye ari muzima nawe ngende mpambe pfusha babiri wape. Kampambu wapfuye umuzima agenza ate asigaye. Inzira z'Imana zirahari cyangwa ntazihari? Yes, yarangije umwana abarakuze ari umwana w'umushumba. Mwese muri bikako ingoma ya cyane abantu babagaragu n'abaja n'aba n'ibisonga abana bose bakuriraga mu rugo rw'igwami hagati n'aba bashumba. Mwese rero muzi ko icyo umuntu azaba cyo abacyokara. Nanga ko mutumvise icyo mvuze. Kandi mvuze igikomeye simwaje mwumva. Mvuze igikomeye. Icyo uzaba cyo ntabwo uba kiri mukuru ahubwo bacyoka kare. Bivuze ngo n'umwana muto cyane ashobora kwerekana icyazaba cyo. Uyu mwana witwa Kuro rero mu mikino y'abandi bana bose ahibwami iteka bamutoranyaga nk'umuyobozi wabo. Umunsi umwe rero ari umuyobozi w'abana babo bari gukina imikino y'abana kuko bari baramutoye ari perezida wabo. Umwana umwe akosheje rero aramurambika aramukubita. Mwese muzi ko hari igihe abana barwana ababyeyi bakabyivangamo. Umwana w'igisonga rero bakubise ararakara ati umwana w'umushumba mwazanya adukubitira abana. Nuko rero wa mwana witwa Kuro baramuhamagaza bamuhamanyagaza na se arasa ati niko sha abana uri kubakubitira iki? Nuko ahita ahagarara ati ngomba kubakubita. Ariko ubwira umwana ati ngiye ngomba kubakubita uba usubiza uwo ari we ati nzi ko ari umwami ariko ngomba kubakubita. Ubakubita arabihawe uburenganzira nande nibo babintoreye nje ndi umwami wabo ngomba kubategeka. Ku mwami biba bimuri ahantu abatse umwana w'umushumba yagira ubwenge nk'ubu gute buryereka mabwire icyaha wakoze nubwo hamaze imyaka myinshi waragikoze kiragaruka. Nanga ko mutari kunsubiza kiragaruka kiragaruka kikongera kikamera maze nibyo twihanya biragaruka nka tutarihanye nibyo twihanye hari igihe satani yongeraga akabigarura. Niyo wasibye reka mabwire wabesha abandi ko nta wibeshye kandi ubeshe umutima we biragaruka byose bikaza ari bishya. Umwami rero urubanza ruraza uyu mwana yaba atarapfuye ra ahita atuma kuri cya gisonga ati bakurambike. Baramurambika baramukubita wese abantu umwana waramwije cyangwa ntiwamwije ati naramwije zimuriye bati urava aha uvuze naho wamuhanze. Abonye agiye gupfata reka mabwire uko byagenze namuhaye umushumba umushumba bamuzanye bamukubise ati nimwirirwe mumwubitira ubusa. Yewe bampaye umwana muzima ngo nje kumwica cyangwa umugore wanje yabyaye upfuye sinari guhamba babiri. Uyu mwana ntiyigeze apfa. Umwami amenya ko ari we Kuro wa wundi yashatse ko apfa none mbabaza ubwo aracapfuye. Dore icyo Imana yamuvuzeho Yesaya 45 umurongo wa mbere dore ibyo Imana yavuze kuri Kuro ngibi. Ahari Kuro ntushaka kuhashira izina ryawe kuko nawe ugiye kuba mukozi nka Kuro. Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro wayimikishije amavuta ati niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamunesheshe amahanga ari imbere ye kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi kandi amarembo ntazugarirwa. Mwavuga ngo iki? Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Mwavuga ngo iki? Mwavuga ngo iki? Yiteguye kukuja imbere Imana ahataringaniye ikagenza ute karinganiza. Niko ndi kubisoma nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Mwavuga ngo iki? Nzaguha n'ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagaye mu izina ryawe ari njye Uwiteka Mana Isirayeli kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isirayeli natoranije nguhamagaye mu izina ryawe guhimbya izina nubwo utigeze kumenya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Imana niba twiteguye kuja mu murimo wayo izatujya imbere ahataringaniye igenze ite? Iharinganiye. Isomo ryacu riheruka rintera kunezerwa cyane nkanezerwa ryarindi ryo muri yo rambura yo nabura muri yo igice cya 33 maze unyemerere rwose igice cya 33 wa murongo wacu muri Yobu nahabuze nahayobewe mwogacwamo Yobu igice cya 33 umurongo wa 14 Imana ivuga ayigamana. Imana ivuga ikongera icya gatatu none ko ni iki kibwirizo gisoje nta n'ugihaye agaciro se ni bande bumva bagiye gukorera Imana sa muri kiganza
Imana izagukoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu. We izagukoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu. Ariko ubonye ko mu iteraniro hariho abatabyitayeho, hariho n'abamanitse batazajyayo. None ko ndi kubabwiriza mfite ibyizere ko aya mavuna azagira imbaraga tukabatiza n'abantu benshi, none bazihanishwa nande? Umurongo wa 15 ndambura Bibiliya yawe. Sha ku murongo wa 15 umubwiriza witwa Florida acecetse n'inzozi mu iyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho Imana yumvisha amatwi y'abantu. Mwavuga ngo iki? Mwavuga ngo iki? Harya ubwo mu nzozi umuntu ari kurota, umubwiriza witwa Florida aracyahari? Aigaman arahari? Korari ibisonga by'umwami birahari? Misemi irahari? Ariko Imana irahari? Irahari cyangwa ntihari? So mwasoma iryo somo mukaryumva. 15 mu nzozi mu iyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho Imana yumvisha amatwi y'abantu igashira ikimenyetso ku by'ibigisha kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ye. Mwavuga ngo iki? Ngo imumare mu bwibone bwe bwose buhishwe. Mwavuga ngo iki, nshuti zanjye? Ndashima Imana ko aho umubwiriza naniwe mu nzozi za nijoro mu iyerekwa aho washyizweyo agasuzuguro kose kashize, nta n'umuntu agera n'ibyo yiroshe bakabyiba, aho naho Imana yahagera? Irahari cyangwa ntihari? Irahari cyangwa ntihari? Rero aho ntagejeje umwuka w'Imana agere ku mutima wawe, agushoboze kuba umufatanya bikorwa n'Imana. Mwese mwinjira mu murimo tuyikorere tutagononwa, azatubashishe gusoza amahoro n'umugisha mbifuriza muri uyu mugoroba. Imana ibashoboze mu izina rya Yesu. Mugire umugoroba mwiza, amahoro y'Imana abane.